Ukwezi gushize mu karere ka Nyaruguru kwarazwe cyane cyane no kumurika ibikorwa byakozwe mu mwaka w'imihigo 2013-2014 ndetse no kwitegura guhiga ibizakorwa mu mwaka w'imihigo 2014-2015. Uretse ibyo rero muri uku kwezi mu karere ka Nyaruguru kimwe no mu gihugu hose habaye ibikorwa bya Army Week aho ingabo zifatanyije n'abaturage batangijwe igikorwa gikomeye cyo kubegereza serivisi z'ubuzima maze batangira kubaka poste de santé eshatu. Ibi byakozwe mugabo gukomeza kwibohora ingo y'ubukene no kwishakamo ibisubizo. Kilometero zirenga 18 niza batuye kagari ka Rugogwe mu murenge wa Ruramba barutse gukora bashaka ibikorwa by'ubuzima. Ibyishimo byari byose abaturage bishakamo ibisubizo kuko babitojwe. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Teko François yabwiye abaturage bari aho ngaho ko bagomba gufata iya mbere bakishakamo ibisubizo, abasaba kuzitanga kugeza iyi poste de santé yuzuye. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Nero Angelique aratubwira iby'izi poste de santé zizubakwa ndetse n'icyo bahisemo bajya kuzishyira aho ngaho. Muri uru rugendo rwo kwibohora akarere ka Nyaruguru kafatanije n'ingabo tuzubaka mu poste de santé atatu mu mirenge ya Ruramba, Nyabimata na Ngoma. Tariki ya 4 Nyakanga kimwe n'abandi banyarwanda natwe ku butaka butagatifu twijije umunsi wo kwibohora. Abatuye Ruramba bati no mu byo twibohoye harimo no kuba tutakitwa batebo, izina ryari riteye isoni ndetse n'ipfunwa. Mbere nta mituweli twagiraga ariko ubu ngubu mituweli rwose turivuza neza. Mbere habagaho ubukene bw'inzara iteye agasogoro ariko ubu ngubu turarya neza. Habagaho impeto ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge iraza umuntu yaba yarwaye igakimujyana. Abafashe izabo bose bavuze ku rugamba rw'amasasu rwarangiye, hakaba hakurikiyeho urugamba rwo kwibohora ingo y'ubukene kuko ari isigaye. Bahera ko bagabirana inka kugira ngo baremere abatishoboye. Babaga bamwe bicaye abandi babapfukamye hejuru batora inda mu mutwe. Utwo tuntu twose ubwo nanze kwirirwa mvuge ibini ngo mvuge ko mu karere ka Nyaruguru amashanyarazi sinzi aho yari yahurudutse ari ku ruganda rwa mata gusa, ariko naho hafi muri ako kagari nta muturage wari ufite amashanyarazi. Mukorozanya kandi muri uku kwezi byaratangiye ari naho gutangiza umwaka w'imihigo wa gira inka mu karere ka Nyaruguru. Inka 34 zahawe amatsinda y'ubufatanye yo mu murenge wa Ruramba na Mata. Umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu n'amajyambere Niteka Fabien yasabye abazihawe kuzifata neza kugira ngo zizagere ku bandi bose batuye mu murenge wa Ruramba na Mata. Ugomba gukurikiza nyine amategeko ajyanye no kuyora. Ni ukorera mu kiraro mubatse manjwani nziza, sibyo? Ukaba ufite umuti ukayitera nibura rimwe mu cyumweru cya veterineri. Ukayirinda nimba yisasiza inshinge ikindi waba wisasiza ukaba wabiteye umuti mu cyumweru. Iriya nka igihe kirondwe kirayica ni ikirango kimwe cyonyine cyayica. Wabwaga ku kibazo cyo guta amashuri ku bana b'abakobwa mu karere ka Nyaruguru kigiye kuba amateka ntabwo yaba yibeshye. Muti mbihereye kuki umufatanyabikorwa mushya RIP project wa HPA yatangiye gukorera mu karere ka Nyaruguru muri uku kwezi kwa karindwi. Azibanda cyane mu kuvanaho inzitizi izo arizo zose zatumaga abana b'abakobwa bata amashuri imburagihe, gukora imishinga y'iterambere ku bigo by'amashuri, guhuza abana n'ababyeyi bakaganira ku mpamvu zo guta amashuri n'ubukangurambaga ni imwe mu bizakorwa n'uwo mushinga wa RIP project. Agashya rero ni ukubaka ibyumba by'abakobwa ku mashuri bazajya bitunganyirizamo igihe bahuye n'ibibazo by'imihango bari ku ishuri. Abana bari bitabiriye igikorwa bishimiye cyane ibi byumba ndetse bavuga ko bije gukemura ibibazo byabo bahuriraga nabyo ku ishuri. Umukobwa ujya mu mihango hari benshi bitungura ugasanga nyine ahuye n'icyo kibazo
bikamugora ariko nuko babivuze azajya ajya muri icyo cyumba yitunganye kuko ari uwabijyagamo akavuga ati reka nitaye natwe biga dutaha avuga ati reka mbe naje ariko nk'icyo cyumba ashobora kukijyamo akitunganya akagaruka neza akajya mu ishuri akiga. Madame Nirebera Angelique yasabye abana n'ababyeyi bazagerwaho n'ibikorwa by'umushinga RIP Project bari mu mirenge irindwi igize akarere ka Nyaruguru kutazabipfusha ubusa ahubwo bakabifata neza kugira ngo nyuma y'imyaka itatu uyu mushinga ugomba kumara bizajyanwe no mu yindi mirenge irindwi isigaye y'akarere ka Nyaruguru. Aba rero ariko ndabifuza yuko nyuma y'igihe hazagaragara ubudasa aho uyu mushinga wanyuze n'aho utanyuze. Tukivuga ku batanyekorwa kandi abagore bafashwa n'umushinga Women for Women wo mu karere ka Nyaruguru bishimiye ko baravanga mu kiciro kimwe cy'ubukene bakajyanwa mu kindi. Ikintu cya mbere cyo nabashije kubona business kuko namenye kuyikina ntabwo narinzi nagiraga umutungo nkawusesagura ntabwo narinzi kubijera ntabwo nkayisesagura sigaye ngendera kuri gahunda kuntu nabigezeho ndabikesha Women kuko niyo yabinyigishije yitabinyigisha n'ungumba ndi hasi nta n'umuntu mbega umusuhuza muri make ariko ana ko nkeye. Madame Angelique Nireberaho wari waje nk'umushyitsi mukuru muri ibyo birori yasabye abagore guharanira guhora buzuye. Amatoro n'amadini akorera mu karere ka Nyaruguru nayo yasabwe kugendera n'igishushanyo mbonera cy'akarere. Ibi rero byabaye imbarutso yo gusaba itorero ry'abadivantiste y'umunsi wa karindwi kubaka insengero zigendanye n'igihe ndetse zigendanye n'igishushanyo mbonera cy'akarere ka Nyaruguru. Nabo ntibatinze bahagurutse urubyiruko rusaga 900 rwibumbiye muri Jia maze batangira kubaka insengero zijyanye n'igishushanyo mbonera cy'akarere ka Nyaruguru. Insengero ebyiri rwa Burwanda go ndetse n'urwa Kibeho rwatangiye kubakwa kubye mu byumweru bisaga 4 izo nsengero zombi zabazuzuye. Gikorwa n'abajiya baturutse mu masosiyasiyo cyangwa se muri firidi zitandukanye zigeze kurenye. Ni gikorwa gishingiye mu guhuza igishushanyo cy'akarere ka Nyaruguru ndetse n'insengero mu kuri zijyanye n'igihe ndetse gihuza n'iki gishushanyo cy'akarere. Abajiya rero baje kugira ngo batere imbaraga kandi nk'uko intego yabo iri ubumwe mu kugira intego. Ibyo ngibyo nibyo byatumye baza aha ngaha kugira ngo badufashe kaba abasanzwe basengera hano ndetse nabo ubwabo bungikanye imbaraga kugira ngo babashe kuzuza ibisabwa n'akarere ka Nyaruguru bijyanye n'igihe mu gishushanyo cy'akarere dufite. Mu gufungura iyo ngando umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Ategeko François yabwiye abari aho ko umuturage wo mu karere ka Nyaruguru atari caguha ntabwo umuturage w'akarere ka Nyaruguru ari ukwiye gusengera mu nsengero rurimo ivumbi. Muri uku kwezi kandi abafite ubuhinzi mu nshingano zabo mu karere ka Nyaruguru bakoze inama y'ubuhinzi kugira ngo bategure igihembwe cy'ihinga 2015A. Umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Niyitegeka Fabien aratubwira imyanzuro afatiwe muri iyi nama. Ubundi mu karere kacu ka Nyaruguru tumenyereye ko buri gihe turimo kwitegura igihembwe cy'ihinga dukora inama yaguye y'ubuhinzi. Niyo nama twakoze rero iyi nama akaba ari inama dutumiramo abakozi bayirebana n'ubuhinzi abo bakareba ku murenge bafatanya ibikorwa dufite mu buhinzi ari amakoperative ari rabu ndetse n'abandi bafatanya ibikorwa basanzwe baterefona mu buhinzi mu karere ka Nyaruguru. Iyo nama yo twarayikoze twumvikana uburyo twategura neza igihembwe cy'ihinga tugiye gutangira igihembwe cy'ihinga A2015 kuko abaturage baba bakeneye amakuru hakiri kare kumenya nizihe tageti dufite kugira ngo bamenyeshwe kumenya ese bazabona ifumbire gute kuko buri gihe hari gahunda ziba zahindutse mu bijyanye no gutanga ifumbire ndetse no gutanga izindi nyongeramusaruro harimo n'imbuto. Ibyo rero twarabiganiriye turifatanya dufata imyanzuro y'ukuntu tugiye kugeza ku baturage. Mu gusoza ukwezi mu karere ka Nyaruguru twakoze umuganda rusange maze twishakamo ibisubizo. Umuhanda ugana na kilometero 2 ugera ku ruganda rwa Kamu mu murenge wa Ngoma warakozwe
maze abaturage bishimira ko agaciro k'umusaruro wabo wa kawa kagiye kwiyongera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyaruguru kayita Siregide yatubwiye ko uru ruganda ruje gukemura ikibazo cy'abahinzi ba kawa bakoraga urugendo rurerure bagana inganda zitonora kawa. Mbere kubera nta ruganda rwari ruhangaha na mobilisation ku baturage kubabwira ngo bahinge kawa cyari ikibazo, kubera ko babonaga ko n'abayihinga bagira imvune ikomeye kugira ngo bayigeze ku ruganda ruri kure. Ubu rero ubwo uruganda rwabegereye mobilisation itayoroha, buri wese abona ko iruhande rwe hari uruganda, ko iruhande rwe kuko hano hari ubutaka busharira, kandi muzi ko ubutaka busharira ni ubutaka mu by'ukuri twavuga ko buberanye na kawa cyane cyane muri kano gace. Ubu rero kubona uruganda iruhande iyo ugiye kumubwira ati noneho hinga kawa abyumva vuba. Mu kwishimira ibyo twagezeho muri kuno kwezi kwa karindwi ndetse n'ibyo twagezeho mu mwaka wose w'imihigo 2013-2014 mu karere ka Nyaruguru kimwe no mu gihugu hose muri rusange, natwe twijijije umuganura mu murenge wa Rusenge mu kagari ka Cyuna niho habereye umuhango wo kwizihiza umuganura. Ibikorwa byinshi byo mu muco nyarwanda byarakozwe aho Icyuna, abana bahawe umutsima w'amasaka ndetse n'ibishyimbo, inka zirakamwa ndetse abana bahabwa amata, turangije dukora ubusabane dukoresheje ibinyobwa gakondo.